ariko rero look yanjye nawe uri kuvugira abantu cyangwa uri kwivugira ndi kuvugira abantu muri rusange abahe look hari yavuga gute imibiri yacu ni insengerezo bita insengerezo umva tugomba kwitorera tugomba gukora urusengero rw'Uwiteka abo bavuga kuri kunda kuvuga ngo bavuga ko bavuga nyine yego nge nago ndi muri iyo kese y'abantu birukanye inyuma y'abantu yes eh umwana wanjye urumushyire muri iyo kese umwana wanjye ameze neza n'umugire ntago bona bayo nabi ugikurikira umwana wanjye ndavukurikira gukundana bibaho kandi udahuje n'umuntu maratandukana nibyo byatubayeho ariko sina eh ko ndateganya abana benshi nzabyara abana batandatu sure yego ni 10 to 10 TV Arnabi na Jaja mukamezi wakamejeje kandi rukumbi wenyine turi kuri Days in Apartment na hano heza waruhukira kandi wanasohokera niho twakiriye Young Grace Mama Diamante Mama Lao Lead Boss yo bites fresh sana murakoze cyane kumikaze kuri 10 to 10 TV yes umeze ute meze neza Grace wewe ugisenye Pardon? Uheruka igise. Yego nari mpari muri weekend. Cyangwa abantu baho barabibagiwe. Oya nari ndiye muri weekend. Yego. Young Grace maze imisi koze indirimbo amashusho y'indirimbo Hello Boss. Umaze kubona feedback zimeze gute? Indirimbo akoreye Dubai amafaranga menshi. Muri muzika yacu abantu bavuga ko nanyunga irimo wowe feedback umaze kubona imeze gute? Indirimbo yakiriwe neza. Indirimbo yari icyifuzo donc video yayo ni kimwe mu byifuzo by'abafana banjye indirimbo nayikoze mu myaka ishize ariko sinayikora amashusho abafana bayo bakirwa basaba amashusho y'iyo ndirimbo Hello Boss so rero nayishyize hanze birumvikana barayishimiye kubera ko bari barayinsabye yes umwana ameze ate umwana ameze neza abona umukobwa mukuru mu rugo bimeze bite na amata yose kwa mwise yego bimeze bite na bimeze neza vibes irenze yego Grace abantu bakunze kugira confusion cyane bibaza kuki umwana wa mwise amata kuki wa mwise amata Grace cyo gihe byari bimeze gute kuki yahisemo izina amata namwite keza cyangwa karabo nyine ndagira ngo babwire imvo n'imvano kugira ngo babyumve neza Izi rio mwita keza nabwo ari kumbaza kubera iki cyangwa ke akarabo nuko amata na amata nyine nawe uyu mubonye urako ari amata uretse ko izi na amata ni papa wari mwise okay tumva ari sawa cyane ni izina ridasanzwe ndumva muwo bangana n'abamuruta ari we wenyine ahari kuri iyi muri iyi minsi Young Grace nyuma yo gukora video ya Hello Boss ni video warafatiye Dubai ufite projet zimeze gute mbere yuko natuganira ku bindi bitandukanye kugira ngo n'abantu bagukurikirana bagiye babona ibiganiro byo gukora kuri YouTube byagega bisa na imitima ya bamwe cyangwa ya benshi kuri ubu Young Grace afite projet zimeze gute muri rusange ego ndi gutegura kuri album yanjye ya gatatu izasohoka umwaka utaha mu ntangiriro z'umwaka utaha indi ni album izabiri indirimbo 12 hariho esheshatu collab ndi gufatanyije n'abandi ndetse n'esheshatu zindi ndi njyenyine so urumva ko ari indirimbo nyine I mean album imeze neza nibyo bintu navuga mpugiyemo nizo niyo mishinga yanjye iri imbere ibiganiro wakoraga kuri YouTube n'abandi bakobwa abo bakunze kwita ba female cyangwa babyaye bakaba ari bonyine batari kumwe n'abagabo imeze bute ikiganiro Single Mother Vibe n'ubundi ni ikiganiro nkora Single Mother Vibe ni ikiganiro nganira n'aba Single Mothers aho dusangizanya experience y'ubuzima dukomezanya tugira inama abana bato uburyo wakwirinda ibishuko kubera ko hari icyorezo cyugarije igihugu cyacu nakita icyorezo aho usanga abamama bacu baboneza urubyaro tw'abana bato tukarwongera ni ikibazo rero mu gihugu usanga ni icyorezo ni ikibazo ku bana bato b'abakobwa bakikiriza amashuri yabo kubera kwita bisanga mu nshingano bagiye kuba kurera kandi nabo bagikeneye kurerwa so urumva rero Single Mother Vibe nibyo bikubiyemo muri icyo kiganiro kaba ari ikiganiro gica kuri YouTube channel yanjye ariyo Young Grace abayizera ndetse kigaca no kuri BTN TV ku cyumweru saa moya n'igice kujya saa mbiri yego Grace kuva watangiye gukora biriya biganiro wabonye ubuzima bw'abakobwa
batwaye inda bakiri batoya abandi bazitwaye wenda ari bakuru ariko abagabo bakabatererana wabonye yo bimeze gute experience niye cyangwa umwagiye muganira uwumvishe societe ibakira gute cyangwa ibavuga hiki muri rusange bon societe kibavuga aho sicyo twibandaho cyane ahubwo twe twibanda kucyo kuko uko bisanze uko bagomba kubaho ubuzima uko bagomba gukomeza rero usanga ikintu kiva muri ibiganiro nuko abana bato bigiraho nko nabikubwiye yego ugeranyije igihe kiganiro kimaze umwaka gikorwa ariko usanga nyine hari abana bato byafashije bakuramo inama zitandukanye hari igihe twari mu gihe cya covid tutakwicaza urubyiruko ngo ruganirize ariko kubera ko tugeze mu iterambere isi yose ibintu byose bica ku mbuga nkoranyambaga abana mu gihe cya lockdown abana mu gihe cyo mu rugo donc barize bihagije ku buryo ntekereza ko hari abantu utapfa gushuka kandi byavuye mu kiganiro cyanjye yego Grace kuba nk'uko rubikomojeho ababyeyi bacu bari kuboneza urubyaro twe urubyiruko cyangwa bakiri batoya tukabyara benshi twurubyiruko tukabyara tworoka yego ubona ari iki kiri kubitera n'urubyiruko ushaka kwenjoyinga cyane gumve wende cy'ababyeyi babarushije cyangwa n'ababyeyi baregeje batakigira inama urubyiruko nk'uko wenda byahoze mu myaka yatambutse ababyeyi nta barazibagira abana urubyiruko mabusubira ikibazo cyaba ababyeyi cyangwa cyaba abana ikibazo kiri muri twabana twe rubyiruko hanini usanga urubyiruko rwishora mu busambanyi cyane donc gabigize ibintu bisanzwe gabigize ibintu bisanzwe urumva ko cyari ikibazo nicyo gikuramo izo ngaruka zo gutwara inda zitateganyijwe harimo kuhavamo ibirwara bitandukanye harimo kwandura agakoko gatera sida byose ni ibibazo biva mu rubyiruko kubera kwishora mu busambanyi yego ntiyashyirwa imbaraga rero hose ari mu babyeyi bashyiramo imbaraga ndetse n'urubyiruko rubafashe kuko hari igihe ababyeyi bashobora gushyiramo imbaraga urubyiruko rutabishatse biragoye kuko ntabwo n'undi ntibabikora ahantu habona urumva barihisha ni ukuvuga ngo bo batabyemeye batumvise donc nibo bagomba kubanza kubyumva bakumva n'inama z'ababyeyi Grace uri umwe mu byamamare biri inshuti na mama wabo cyangwa n'ababyeyi muri rusange Grace wumva ko umwana kubaha uburenganzira bw'umubyeyi n'umubyeyi akubaha uburenganzira bw'umwana ari ibintu byiza from experience ushingiye kuko ubana na mama wawe njya mbona kuri Instagram gupostinga umupostinga amagambo meza imitoma biriya bintu ubona hari ikintu byongera ku mubano w'abana no kuba abana bari protected cyangwa biyumva ku babyeyi ego kuba inshuti y'umwana wawe ni byiza kuba iyo uri inshuti y'umuntu buri kintu cyose iyo uri inshuti y'umuntu buri hafi ye iteka ryose umuri hafi iyo umuntu wawe nibaza ko turi inshuti nkaba barabimenya ariko tutari inshuti nkaba bara ushobora kutabimenya ukagira ngo niko nteye cyangwa ukagira niko nsanzwe ariko kuba inshuti umubano w'ubushuti ku mwana n'umubyeyi ni ingenzi nashikariza n'ababyeyi bose kuba inshuti y'abana babo kuko ni handi usanga umwana wakubwira buri kimwe cyose umwana wakugisha inama umwana wamubwira akakumva kuko inshuti yawe urayumvira ego Grace ashize ndumva n'imyaka ibiri amata diamante avutse nyuma yaho young Grace ubuzima bwaje kugenda gute ni ibiki bishya yakiriye ni ibihe byamugoye yabonye mbega ndashaka twinjira aho hantu kuko still n'ubundi acyagaragara nk'urubyiruko n'ubundi urubyiruko ahandi arenze 30 brother nyine 30 litre ubundi aricyo urubyiruko ruva mu mwaka 30 ubusigaye ni 30 noko iyo urengeje 30 ntabwo uri urubyiruko oya numbeye ntabwo binkora utujye kuva mu rubyiruko misirimbe ndashaka gusubira inyuma Grace nyine mpamvu nari kubajije your look urabona umusatsi ukuntu umeze ukuntu wambaye ino nyine umuntu umwe umanda yavuga ati Grace yarabyaye karakana cyacyushye umbere ga kuzara ntabwo bituma umuntu asaza ubundi buri wese niwe mutera nkunga cyangwa se niwe manager ubuzima bwe n'umubiri we
ntago gusaza ntago nago bitubereye ntago ari ibyacu nta mpamvu yo gusaza nzabyara n'abandi nga batandatu nzabameze gutya sure ye hari sport hari kwitaho buri cyambere no kwikunda no kwitaho urumva kumenya icyo ukunda n'icyakubera gusa icyahindutse nko arubimbajije mu kanya ntacyo icyahindutse ni kinini kuko ndaryohewe ndi mu munyenga nko ku mubyeyi kugira umwana ni ibyishimo bidasanzwe ababyeyi bo baturi ababyumva hakiza nko kubyara kugira umwana nyari bibaze skundi buzima utarimo diamasha bwa ariko wabubishye vama niya sinziriye hari kuno abana basinzira amasaha menshi ku manywa harya ryama rya masasa kugeza nka saa 11 mananje nkumva urugo rurabishye nkavuga ibazo ye diamasha badahari nkumva namukangura kugira basaba hari nubwo wamenagura ibintu ariko abimenagure nta kibazo telefone zanjye zinyaka ariko byibuze mbe mubona dok ndanezerewe nishimiye ko ndi umubyeyi yego nago look ufite nyine ubu ngubu hari abajya bavuga ko inshingano zo kuba umubyeyi utazikora bikwiye cyangwa kiburiye nayo ibaza abantu nibaza ko ubuzima bwanjye hanini nago navuga ngo ubuzima bwanjye buri hanze ariko nibaza ko ndi umwe niba abantu ku bantu bankurikira yego ndumwe mu babyeyi bita ku bana babo yego kuba wasa neza ibyo ni byayo by'ubuturage byo kumva ngo urarabyaye ugiye kwambara ibitenge indiraza n'ugiye muri gym ngo kuko ngo wabyaye kugira urudaru nini siko kwita ku mwana urumva bege tubitaho kurusha abantu benshi muzi ndumwe mu babyeyi buzuza inshingano ndumwe mu babyeyi bahora iruhande rw'abana babo ndumwe mu babyeyi bagerageza mu bushobozi bwose gukora igikwiye ku mwana wabo ndumwe mu babyeyi batanga uburere bwiza so rero kuba nasa neza ntibize kuba ikibazo cy'uko ntita ku mwana wanjye njye ahubwo nita ku mwana wanjye nanjye ubwanjye nkiyitaho yego ibyo ni byakira byo kumva ngo niba ubyaye ntagongera kwisiga nguse neza niba ubyaye kurambara ibitenge oya ugomba kunywa ibikoma ubu twarasobanukiwe n'ubuzima ku buryo ubuzi ikintu wanywa yego kikakugiraho umumaro ndetse kikagirira n'umumaro donc hari ibintu urya by'intungamubiri bitari ukwica bikaba winjije intungamubiri kandi ukakomeza kugahada taya yawe kintwe turaterura bro tujya gym urumva twe tujya gym dukora umubiri nkunda umubiri wanjye bavuga ngo umubiri ni urusengero rw'iteka hariya bavuga gute imibiri yacu ni insengero z'uwiteka insengero z'uwiteka urumva tugomba kwitorera tugomba gukora ku rusengero rw'uwiteka yego uheruka kwa profete Eric Sultan cyane niki like cyiza uheruka kumva kivuye mu ijuru yakubita mu matwi yawe ukavuga uti haleluya mana cyane uko Yesu adukunda kandi akidukunda kandi azahora adukunda iteka ryose icyo kintu kinyongera icyizere kimpa kugenda nisanzuye donc kubera confite Kristo umwami n'umukiza mu buzima bwanjye yego grace the way you look nago nyuma nyine y'ubu buzima bwo kuba umubyeyi like hari abantu bashaka kuza kwereka Grace ko ngo ndavuga bigitsina gabo ko bamushyigikira ko bamwubaka cyane ko we na byanavuzwe ko bo hari icyo cyo kuba nyine utakumwe na papa w'umwana abo bantu nago bajya no the way you look of gabati Grace acyashaka wenda ko abagabo bo bamuhanga amaso cyane ariko rero look yanjye nawe uri kuvugira abantu cyangwa uri kwivugira ndi kuvugira abantu muri rusange abahe look yanjye banze yagutekereza banze ukomeze neza meze neza cyane kuri iyo level ntabwo njyewe ndi umuhanzi ncuruza ifoto umuhanzi burya ntabwo aririmba gusa na look irakonta urumva kandi ndacyari muto ntabwo gusa neza bivuga ngo umuntu wese usa neza ngo aragira ngo ashakishe umugabo oya ntabwo ariyo target gusa neza ni inshingano z'umuntu kandi abo bantu kuza bwo baraza baraza ntabwo wabura abantu bagukunda abagufana abakugira crush ntabwo bajya babura ariko si icyo nshaka njye ndi mu kazi ndi mu kazi kanjye ndi gushaka iterambere ryanjye ndi gukorera umwana wanjye kandi nkomeje akazi kanjye natangiye k'umuziki so ibyo ngibyo byo kuvuga ngo by'inkundo ngo gushakisha kuguba wasa neza ngo nukugira ngo ushakishe abantu neva yego tukiri aho ngaho nyuma ya mata Grace ateganya undi mwana cyangwa yego ndateganya abana benshi nzabyara abana batandatu sure yego rimwe kabiri imana ni inshoboza nzabyara batandatu yego umwe babiri batatu bane batanu batandatu harya mu rugo muri bangahe turi batatu ushaka kurusha abo mu rugo nzakuba kabiri
wabonye uko mwanganaga byarabaye icyuho ku kuba like wagira inshuti z'abavandimwe benshi cyangwa famiye nini cyane. Dufite famiye nini muri famiye yacu, dufite abatante bafite abana. Buriya mama niko yahisemo, nanjye afite uko nahisemo nshaka gukora ibintu byanjye. Ego. Grace batandatu na generation turimo. Nyose generation igenderaho nge ngendera kuri ngewe. Nge nzabyara batandatu. Nyagasani nanshoboza. Okay. Ako kano. Hari ikintu cyagiye kigora cyangwa wowe wagiye kwa kiganiro cya single mother vibes. Akijya kigora abantu bameze kuriya cyangwa abakobwa bameze kuriya cyo kongera kwisanga muri societe. Nyine urabyaye ubaye igicibwa, urabyaye ucinga amabere, byabaye ibindi bindi. Uyu munsi mbere ko tujya ku bindi, Grace nk'umuntu ukiri inshuti na mama we byumva akiri urubyiruko, nihe message uha ababyeyi bafite abana nk'abo ngabo bagize ibibazo nk'ibyo ngibyo, wenda ari byo bikururiye cyangwa bibagwiririye, harafatwa ku ngufu, harabo bibaho wenda bagiye mu bigare, nicyo kintu babwira nk'umuntu maze kubona Valeri y'umwana Valeri ya famiye muri rusange. Ntabwo kuba sinzi impamvu dukoresha ijambo icyuho, ariko hari ababyara kubw'amahitamo, nabo tubibuke. Ubundi hari kese nyinshi, hari ubyara ko yafashwe ku ngufu, hari ubyara ko yagiye mu bishuko nk'uko wari ubivuze, n'imyaka ikamujyana mu bishuko akisanga nyine yasamye atabiteganya. Hari n'ababyara kubw'amahitamo kuko bifuza kubyara. Gusa icyo nabwira ababyeyi nk'uko wari umbwiye, nagira inama yo kudatererana uwo mwana wisanze muri icyo kintu, muri iyo case. Niba ufite amahirwe kufatirana kumugira inama, certes abana bato kuko ari niwe ushobora kutureba akavuga ngo nabyaye kubw'amahitamo, sibyo? Uko ari benshi hari donc hari ibyo bwinshi bwakwirinda kubatwara inda, ariko umuntu akaba yabihisemo kuko yifuza kubyara. Hari abantu benshi bifuza kubyara rero, kubafashwe ku ngufu n'ibyago. Ntabwo ari byiza niba yafashwe ku ngufu ngo umutererane, nawe siwe ihohoterwa yakorewe, ahubwo mwegere umube hafi kugira ngo abashe kubaho ubuzima bwiza ndetse n'umuziranenge uwo mwana atwite. Ndetse n'abandi bagiye mu bigare n'umutererana, hari benshi batereranwa n'ababyeyi babo ugasanga bagiye kuba ubuzima bubi bw'uburaya n'ibiki, kubera ko nta handi bafite gukura ubuzima. Ariko niba umubyeyi yabonye ko uwo mwana yasamye mu gihe atabashije, niba yaragerageje kumwereka icyamurinda kugira muri ibyo bishuko, yabyisangamo, numva utamutererana ngo umujugunye umugire igicibwa, kuko ntabwo ari igicibwa. Kubyara n'umugisha, kubyara ni byiza, ababyeyi barabyumva n'abandi bose bazi akamaro ko kubyara barabizi. Ntabwo umwana ari ikivume, ahubwo nibaza ko umwana ni igitangaza. Rero numva ko nta mubyeyi wagakwiriye guta umwana we no kumusunika kumushyira kure, ahubwo namwegere amube hafi kugira ngo abashe byibuze gukomeza ubundi buzima. Nyuma rero kubahitamo kwibyarira bo barahari, izo kesi ni nyinshi, nabwira ni sawa cyane. Grace, dusanga basoza kuri iyo ngingo gatoya, hari akabazo naringize nshaka kukubaza. Uko papa w'abana kenshi tujya tubibona turacyari batoya, wenda nka guterinda n'urugero, wambwira uratwite mwumva ni ibintu bindemereye cyane kuri njyewe, ngumva ndacyashaka kuryoshya. Niki Grace yakoze ngo umwana mu by'ukuri cyangwa he kubaho icyuho cy'uko papa dahari? Umwana wanjye urumushyire muri iyo kese, umwana wanjye ameze neza, nk'umugire ntago ubona bayeho nabi. Ujya ukurikirana umwana wanjye? Ndamukurikira. Afite Instagram account. Ubona bayeho umuntu ufite icyuho cy'uko adafite umuntu? Icyo cyuho wakize ibyo gute icyo ashaka kukubaza? No, buriya reka nkubwire, niyo mpamvu nakubwiye nagusobanuye, yari kese wari wibagiwe, sibyo? Hari abantu babyara badafite ubushobozi, akagira gutabwa n'uwamuteye inda, akagira gutereranwa n'umuryango we, nawe ubwo akaba atifite. Niyo mpamvu nakubwiye ngo nini single mother vibe twibanda no kuri ba bana bato badafite ubushobozi. Ako ngende umukozi natangiye kuva kera, nakoreye amafaranga ahagije, sibyo? Mfite uko na saving umwana wanjye. Burya ngiyewe nibaza ko no mu kubyara harimo n'amahitamo yanjye, kuko ngera ari umukobwa mukuru, sinavuga ngo barancutse kamena. Sindi nka wa mwana wafashwe ku ngufu,
sibyo sindi wa mwana washutwe nge ntago ndi muri iyo case yes ndumva kugira ngo byibuze utaza konyera no kumbaza ibindi bibazo bijyanye nabyo nagira ngo uhe neza statue yange nge ntago ndi muri wa mwana washutwe muri babana bashutwe sindi muri babana bafashwe ku ngufu sindi muri babana batoye nge ndi mu bantu bafashe icyemezo ko nari umuntu mukuru nabyo ndi umuntu mukuru donc byara amahitamo yanjye ubushake bwanjye niyo mpamvu ibintu byose nagomba kudiringa nabyo ubushobozi bwo kumufasha bwari buhari ku buryo burya ujya kwirukanka inyuma y'umuntu kubera ko ari cyo umushakaho ariko iyo wifite ndumva nta mpamvu iyo ufite icyo usabwa cyose kugira ubeho nabawe babeho nibaza ko nta mpamvu yo kugira ngo wirukanka inyuma y'umuntu gukundana bibaho kandi udahuje n'umuntu muratandukana nibyo byatubayeho ariko sinavuga ko hari ukwiruka inyuma y'umuntu kugira umwana wanjye abe umwana wanjye ntago ari kwiyemera I'm so sorry ari ndashimira imana kandi byose ni kubwa nyagasani ndashimira imana icyubahiro ni kuzobe kuri nyagasani kuko ari wanshoboje nge nago ndi muri iyo case y'abantu birukanka inyuma y'abantu yes reka tuvaho ngaho mushuti wawe nana nabonye mu minsi yashize mu mwaka kwanye trip Dubai mukoreye vlog zitandukanye wakiriye ute konana agiye kujya mu rugo bega kuri Grace byari bimeze gute eh nabyakiriye neza numugisha donc simvuga ko gushaka ari achievement kuri njye mbifata nka blessing numugisha rero ku mushuti wanjye narabyishimiye kuba agiye guhindura ubuzima akaba mu mudamu mu rugo rwe akaba mama w'abana zifuza kugira donc ni ibintu nishimiye cyane kandi ndamushyigikiye abajye bavuga ko abastar kwangukira nyine bari mufite abana ko mutako bakacyangwa ko abagabo batabahitamo iri ya geste yabaye iri ya blessing nana yari suivinze isobanuye iki isobanuye ko bihabanye nibyo mutekereza abo bavuga kuri kunda kuvuga ngo bavuga nyine yego ha hanu bahuriye n'ukuri kumuntu buri wese agira umugisha we buri wese afite uko atwara ubuzima bwe buri wese arakundwa nibaza ko nta nabakundwa kurusha abo bastar uvuga ntago niyo urebye usanga igikundira afite arusha benshi gukundwa no gushakwa cyane n'abantu batandukanye nibaza rero kutavuga ngo kuba ngo yarashatse n'uwindana ngo kuba yarabyaye ngo byatuma ngo adakundwa ngo byatuma adashakwa kubyara ni kimwe nabikubwiye still ndacyabikubwiye n'umugisha no gushaka n'uwundi ubwo niko Imana iba yarabiteganyije iba yarateganyije ko agomba kuzabanza kwibaruka nyuma nk'ibyo ngibyo ni ku rugendo rwe biba rumeze nyuma akazashakwa rero ntago ari igitangaza ku mukobwa mwiza nkuriya kuba ari umusingo mada kuba ari umustar ntago bitangaje siyo wa mbere nibaza wabukoze uko ari umusingo mada ni benshi babikoze ndumva tari igitangaza Yes. Grace umaze igihe kinini mu bitaramo usanga aho tumvikana cyane indirimbo shyashya wendutse ibyo Hello Boss na Tokeni and then izindi zaje mu bitaramo zirahari nyinshi. So Grace mu mwaka utaha. Umuziki w'abigitsina gore urimo icyuho. Icyuho iryo jambo arikunda. Uzi kwanza kuvuga icyuho inshuro 500. Impamvu ari mu icyuho. Nuko tubikubona like in a new generation yabigitsina gore dufashe umubare w'abahari n'uwabasaza wabo mu byukuri ni bakeya yego nabo mwatanyuma cy'igihe kimwe abasigaye bawukora nabo ni bakeya yego Grace nyine nk'umuntu wabaye muri izo generation ebyiri yego nyine umwaka utatu mwitege hiki cyangwa tumutegereze hiki gukorana n'abantu bakera cyangwa nabo ubu ngubu nge muri generation ebyiri gutera ngo nzumvise ikibazo neza kukubwira generation yabitaye pimusuguma guma kandi ndabari mfata nkaho ariyo yabakije abalegend sibyo ariyo nawe urimo aho kuwundi ruhande naho twakubona nk'umuntu mushyashya nanone oya nge ntago ndi mushyashya nanone nta comeback nakoze ntago ndi mushyashya nge hari igihe cyageze nkuko wabivugaga nge ndi umubyeyi hari igihe cyageze kiramo pause mu bintu byanjye kuko nagize igihe cyo gutwita ngira igihe cyo kubyara ngira igihe cyo kwita ku mwana hari pause nashyize ku muziki wanjye ni ibintu narateguye na pause yari hari kugira ngo mbashe kwita ku bindi rero navuga ko ubu ngubu still ndahari mu muziki ako sinzi ko ndibuze nk'umuntu mushyashya ndaza nk'umuntu usanzwe aho gukomeje akazi ke ni nk'umukozi warwatse konje ariko akagaruka mu kazi sinzi ko icyo gihe afatwa nk'umuntu mushyashya gusa aho kwirengagiza yuko tuvuye mu bihe bikomeye bya covid byagize ingaruka kuri nicyo bigize ingaruka ku gihugu cyacu by'umwihariko mu myidagaduro so sinavuga rero ko
ari ibintu bikomeye cyane kubera ko harimo n'icyorezo uhere ugendeye kuri nge pause nafashe y'ibyo nandi kwitaho murabizi nyuma yaho akazamo icyo cyorezo kuri ubu ngubu urabona ko ibintu biri gusubira mu buryo ubona ko ibitaramo bitangiye turi kumwe gatanu kuri gatanu yego Grace wenda namasiko ngize album wakoreye kwande audio ibande wibanze cyane ba Evidex ba Elizabeth ba Holy Beat ya Yeah, don't worry, it's always fresh sana cyane. Urateganya ko izasohoka byose byararangiye video, audio, byose biri ku murongo. Uzakora launch? Yego, ndi kubitegura. Oh, success. Grace, turi gusoza tugana ku musozo. Niki ubwira abana b'abakobwa cyangwa abagore muri rusange cyangwa igitsina gore kukuba Young Grace cyangwa Jeanne yaba independent akaba successful akagira umuryango mwiza agasa neza niyihebe nabigicibwa nyine akaba muri binangarugero no kwigira kwigira ni byiza kwikunda kwigira icyizere gutinyuka ibyo byose bikubiye hamwe wa muntu ugitangaza yego yego turi gusoza uratubwiye ko heruka kwa Sultan Eric niwe ego niwe papa wawe muri mu by'umwuka Grace uyu munsi niki kintu gushimira imana cyane ndetse ni niki usaba abafana bawe dusoza muri rusange ndashimana ko ndi muzima yego ndashimana ko turi bazima twese ndashimana kwaduhaye Kristo burya Kristo ni byose icyo uzasaba cyose wizeye uciye kuri Kristo uzagihabwa ikindi icyo nasaba abafana ni ukubashimira icyo nababwira ni ukubashimira ndabakunda ndabashimira ku bwa love na support badahima kungaragariza umunsi ku wundi ikindi basaba gukomeza kunshyigikira nk'uko nyine basanzwe babikora ikindi ndabifuriza weekend nziza yego nibuke gamukoze ikibazo kwirinda covid 19 yego cyane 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 no kwirinda za sida mbese ngambara dupfukamunwa cyane kurusha udukingirizo ako kantu so Grace turagushimiye cyane ngo twizere ko mwakoze cyane kunyakira muri 10TV yego twizere ko abagukunda n'abakunda kukubona hari inama ndetse banumvishe ko hari ibyo bahishiye imana iguhe mu mugisha kandi mu kwezi kurinde turi kumwe Auta. Marcos de Chang.